Waretse cyane rwose, wazanye itabi sinakubwiye. Nyine ni ukubera imyiteguro y'ubukwe. Nyine nari nje kureba ngo tuganire ku by'ubukwe. Oh chérie, nanjye nicyo cyatumye ngutumiza hano. Ese ubona tuzakoresha abantu bangana iki mu bukwe bwacu? Njye ndumva nshaka nk'abantu 900. 900 atari ikipe ya siporo na APR z'abakiniye mu rugo rwa boss wanjye. Uzi ko mwibonye koko? Uwo ni umugore wowe? Ariko wowe wasaze, ninde wagutumiye mu biganiro byacu? Ariko boss, urabona umugore atajya kugombya, ubwo se nagombye uzabona nawe nyishyura. Cika ngo se nyine. Iki ni igihombo kigendera wowe boss, urashaka kuzajya ubura aho uzajya unyishyura. Funga umunwa wawe igicucu, ugenda ndakubwiye ubu. Ata chérie, nari kukubwira. Ikomereze. Nari ndi kukubwira ngo urumva twagira nk'abantu bangahe? Njye ku bwanjye ntakubeshye, ndumva twagira nk'abantu 100, kuko niba numva nabonera ubushobozi. Basi nka 700, abanyeshuri twiganye n'abo twakoranye batanahiye ubukwe n'ababara. 700 se ni concert izaba yabaye guhura n'abantu bose? Uwo mugore ni igihombo rwose, uwo mugore ni igihombo, mureke. Wowe ninde wakuzanye mu biganiro byacu? Bose, abantu 700 mu bukwe bwawe, icyo kintu kucyumva? Ariko kandi bose bazarya banarare, ubwo uri kumva, urumva ko muri 700 harimo nk'100 bazarara mu rugo. Ndakubwiye ngo ntongere kuvuga, uri kumva? Chérie, twikomereze. Batutekereje, urumva twazana nk'abantu bangahe? Ku bwanjye rwose abantu 100 baba ari abo ngabo. Hoya, basi 300. 300 se ni concert ya Diamond na Platinum izaba yahabereye? Mbega umugore boss agiye gushaka, nakumiro. We kabyara we, ubundi uranshaka iki? Nyamara urataha. Ariko uzabanza umembe amezi 12 ndimo. Ariko boss, ibyo mvuga nibyo, reba ubukwe bwawe uzakora hakazamo ngo abantu 300, uzabagabura ibyo ukuyeho ubundi? Data chérie, tubyorere ibyacu ntabwo bitureba, abakozi batesha n'umutwe. Ari njyewe, uyu mugore ntabwo namushaka, umugore wo kumpombya. Ariko mana yanjye, uyu mukozi ni gasuku ni iki? Nyiragongo. Ceceka aho ngaho, nkubona wagiye hirya vuba vuba. Mbega ufite igikozi cy'iteshamutwe kirashyana. Rekana n'icyana kibi. Uzanakirukana. Chérie, abantu 200 byibura akaba aribo bazi. Ok, 200 nabemera. Urakoze chérie, hanyuma si ubukwe twabukorera nka hehe? Sha byaba ari byo tu, hariya epfo hari akabuga twazashingamo amashitingi, ndumva byaba ari byo. Chérie, ibyo bintu biraciriritse, akabuga k'imipira? Reka reka, aho hantu ntabwo nahemera pe. Erega menya ko nta bushobozi dufite, turamutse tuhakoreye ntabwo byashoboka. Reka reka, hari ahantu nzakodeshwa agasare ka 600. 600 se uzatanga amangahe? Ibyo se birakureba? Bireba wowe uje guhombya boss wanjye. Ni ibirori byanjye ariko. Umva wowe Nyiragongo nkubwire. Umva sha, igihe nari nkubwira ngo mvire mu bintu ukambangamira. Boss, barimo baragomba, njya ndeba rwose. Boss, wowe boss, sinkukuberemo, ariko mba ngomba gukontorora ibyinjira n'ibisohoka. Boss, Nyiragongo iri kugombya boss wanjye wowe. Usigaye neza n'abantu wowe, kandi ibi nibirangira ndakwirukana. Boss, uwo mugore umeze nk'ibikoma bya Nyiragongo niwe ugiye kugombya koko boss, koko koko. Puh, komeza akazi kawe wanjaje. Fúnkẹ́ tí ò sínú rẹ̀ ó tiẹ̀ ti jáde ṣùgbọ́n wẹ̀. Komereza, ibyo 600 haba harimo na band turirimbira, ni heza rwose, nibwo batatunyuzamo ijisho. Ibyo 600 mugiye kuri izo band zigiye kubaririmbira, ntabwo mwe bwanyu mwabyirimbira cyangwa mukabimara nkabibaririmbira? Erega boss, ndabizi urakennye. Ariko man, ko nakubwiye gukora ibyo ukora, ibyo ninde ubigutumye? Erega boss, ndabizi urakennye. Boss, ibintu byo mu nzu iwawe nanjye biba bindeba, ntabwo wakomeza agomba kujya gushaka uwo mugore, mwihorere tujye dukomeze twibanire wowe. Ayé mi. Namuhombye wowe, hari ubwo umbereye umufuka ngo uramwishyura. Ratashira ku kabande ni sokasi kumuririmba sana. 600 se, 600 ko numva ari menshi cyane? Ako kabande se kazaba gahagaze angahe? Ibyo se birakureba? Karazava mu mufuka wawe. 600 ko ari menshi, nta kuntu mwabwira amakone koshwa akaza akabarimbira katanca menshi, akaza basi yanyweye nk'akabyeyi kamwe, yabikora fresh. Ceceka aho ngaho, komeza akazi kawe. Urongoye we, ntabwo ari urongoye boss, umugore azanakwitegekera. Twikomereze. Hanyuma rero ku bijyanye n'imodoka zizadutwara, urumva bizagenda gute? Hari umuturanyi wanjye ufite ya modoka ya kera, nizo zibikora neza. Ntoya, iriya modoka ntabwo yantwara. Oya chérie, utangiye ibiki koko? Boss, mwihorere, uwo nta mugore umurimo, nimba atumva muzagende n'amaguru. Chérie, uzabana iyo modoka yatwaye? Njye ntabwo nshaka kujya muri uwo mubare yatwaye, njye ndumva nshaka kugenda muri V8. Umva umurengwe w'umugore uri hano rwose, baba we. Ngo V8, V8 so uzazanamo zingahe? Ariko mu rugo turazifite. Mwamaze nimba muzifite. Ariko ibintu byacu dushaka ko bizagenda neza. Chéri, nshaka ka Hennessy. Iyo ukizanira se? Fasha, vuba hano. Baba barimo baragukura, baba barimo gukura abana. We, jya kwa Kazungu nzane ka Hennessy. Nari bose ndaje, ndatangaruka. Wesha ko mbona ipanga cyangwa ipoto rya washake, ushaka iki ku rupangu rwanjye? Shaka bosi wawe. Aka kanakumira bahu uri gushaka bosi, kandi ari njye bosi uri kundeba hano. Tureke ibyo, ubundi bosi wawe arimo. Uramushakira iki? Ntabwo ibyo bikweba, kandi ndimo kumureba hariya. Ni gute uri kumureba njye namureba neza? Ubundi ubwo ngubwo urumva ureba wowe. Wabwiye bosi ko mukeneye. Uramushakira iki se ubundi? Reka ninjye ndakimubwira. Taha. Alo, alo, bosi, ndabashaka. Ko numva muri kujwigira ngo byabaye? Bosi, ngo ni ubu busa buri kugushaka hano ra. Gusa ni nyuma. Ariko ntugatuke abashyitsi baje mu rugo. Ukanda winjemo, ntabwo ari sawa. Mubwira akomeza aza ndebe. Reka mbubwire buno busa buze bukurebe. Busa ni nyoko daka, wowe busa ni nyoko. N'umunyogosho we wagira ngo kagiye gukina ukameze gusa. Bosi yiteza imbeba nawe.